Murakaza neza, ini Haguma Fashion TV. Na onje mwumbu kute gurangana kujeza hundi Oliver Haregra. Uno munsi tugiye kuba twavuga ku bintu benshi badusabye cyane muri comment mwandika buri munsi turazisoma tukareba ibikwiriye ndetse tukabyo dukoraho. Umwe mu bakunzi bacu yaratwandikiye atubwira ati mwazatubare mukatubwira ibintu abagabo bambara ariko abagore bakunda. Rimwe na rimwe ugasanga abagabo ntibanabizi. Rimwe na rimwe ugasanga hari n'abatabizi koko ntibanabikore kubera ko batabizi. Cyane ko utabizi yishwe no kutabimenya. Ariko uno munsi Haguma Fashion TV nikibereye kugira ngo ifashe abantu yaba igitsina gore cyangwa se igitsina gabo mu bintu bijyanye n'imyambarire. Byaba tuze tuwacana umucyo. Umunyarwanda hava akagira hageze hose icyo waba muziho ni isuku no kugaragara neza. Utazaba umwe mu kutwicira umuco n'uburyo tugaragara. Kugaragara neza nicyo cya mbere ibindi bigakurikira. Tugiye kuba twarebera hamwe ibintu bigeze mu icumi. Abagabo bambara abagore bakunda. Nawe nimba utabyambara kandi ukabuzi neza ko utari umupadiri wumvireho ndetse ubutaha uzahindure utangire ujye mu mubare w'abandi bagabo. Ya murakaza neza njye ndi Oliver Haregra n'igitegurana kugezaho kibisanzwe ikayita Haguma Fashion TV. Tudatinze reka duhere ku cya mbere. Icyo turi busanga ku mwanya wa mbere ni ikoti cyangwa se suit mu rurimi rw'amahanga. Ikoti ni umwenda uranga umugabo mu isura itandukanye. Akenshi hari abawufata nk'umwenda w'icyubahiro, cyane ko ibikorwa byose byiza ndetse birenze by'icyubahiro bifite agaciro muri sosiyete cyangwa se mu muryango. Umuntu wese ubyitabiriye kugira ngo yambare neza aba agomba kuba yambaye ikoti. Ibyo bikagira uruhare cyane mu gukura intention z'abagore. Bitaba ibyo ngibyo bigakurana intention z'abakubona bose, kabone n'ubwo yaba atari umugore cyangwa ari igitsina gore. Ukubona wese abona koko ko wikwije akakubonamo umuntu usobanutse ndetse umuntu ufite icyubahiro akakubahira icyo ngicyo ko wambaye ikoti. Ibyo bikarizana bikaritereka ku mwanya waryo wa cumi. Ku mwanya wacu wa kabiri turibuze kuba twasangayo ijaketi, ariko ni amajaketi abakoze muri Simirikwil. Amajaketi nk'uko bibonaho kuri screen ukunda kuba ari umukara ameze gutyo. Amajaketi akomotse muri Amerika, abantu benshi bayambaraga bari aba cowboys. Aya majaketi ni amajaketi ahenze cyane ndetse meza cyane. Umusore wese uyambaye cyangwa se umugabo uyambaye uba ubona nyine ari umuntu wikwije ndetse umuntu ugaragara neza mu bandi. Kuyambara ni urufunguzo rwo kugira ngo ukurura intention z'abantu, cyane cyane z'igitsina gore. Cyane ko igitsina gore gikunda umuntu wambaye neza ndetse uberewe. Abagore bakunda umuntu ufite ibintu bitandukanye cyane n'iby'abandi. Aya majaketi umusore wese hava akagira yaba munini yaba byibushye ko yaba angana kose yaryambaye bimugaragaza neza ndetse ibyo ngibyo bigakora intention z'abantu. Ibyo byose bikaba byariteruye rikarishyira ku mwanya waryo wa kabiri. Mwanya wacu wa gatatu turibuze kuba twasangayo i-t-shirt ariko igufashemo gakeya. I-t-shirt igufashemo gakeya ni umwambaro abasore bose bakunda kuba bakambara igihe bagiye kuba bahura n'inshuti zabo, igihe agiye kuba yatembera, igihe ari mu bihe byiwe byiza, igihe yumva nyine ari flexible nta handi hanagiye nyine yumva ameze neza yibohoye. Iyo myenda bitewe n'uwayidoze cyangwa se n'uburyo igaragara nayo iri mu kintu gikura intention cyane y'abantu barimo barareba uwo muntu. Cyane ko iyo t-shirt ikwegereye atari ikintu kiri aho ngaho kikurekuye cyane, oya. T-shirt ikwegereyemo gakeya ndetse idoze neza bitabangamye cyane umuntu ukureba uyambaye aguha intention cyane akavuga wow ni umuntu kuko yambaye neza. Ibyo bikayizana bikishyira ku mwanya wayo wa gatatu. Ku mwanya wacu wa kane turibuze ko twasangayo imyenda bita ama jeans cyangwa se ama jeans bitewe n'uburyo mubyita bitewe na accent yanyu. Iyi ni imyenda benshi cyane bavuga ngo yakobotse ku ba cowboy bo muri Amerika. Ni imyenda y'ama jeans yitwa jeans. Ni imyenda myiza cyane akenshi cyane iyo wambaye jeans ifuze imeze neza umuntu wese arakubona akakubonamo koko kuberewe. Ni imyenda ikurura cyane igitsina gabo ndetse n'igitsina gore. Iyi ni imyenda igitsina gabo gikunda kuba cyakambara cyane ko ari imyenda ibigaragaza ubushongore n'ubukaka bwiwe ndetse ikagaragaza n'uburyo umuntu aberwamo. Akaba ari n'imyenda y'urubyiruko cyane bitabujije ko n'abantu bakuze bayambara, abantu b'abasirimu, abantu bashobora kuba bagaragara neza.
izi jeans zirimo amoko menshi nabyo byaba ikindi kiganiro. Umunsi twapanze kuba twavuga imyenda ikurura abantu ntabwo twaje kuba twayisobanura. Ibyo ngibyo byose bikayizana bikayitereka ku mwanya wayo wa kane. Reka tuze tujye ku mwanya wa gatanu turebe imyenda iriho. Ku mwanya wacu wa gatanu turibuze kuba twasangayo inkweto. Ni inkweto benshi bakunda kwita imisongo. Ni inkweto akenshi cyane umuntu wese uyambaye ayambara swati agiye ahantu mu birori runaka cyangwa se agiye kwitabira inama runaka cyangwa se agiye muri graduation cyangwa ikindi kintu ahagaciro. Kuko mubibona kuri screen ni inkweto zikurura abantu cyane. Ni inkweto umuntu wese uyambaye ayambara hari impamvu yambaye. Ntabwo ari inkweto wambara ujyanye muri sport, oya ni inkweto yo kurimba. Iyo nkweto umugabo uyambaye akenshi cyane akurura amarangamutima y'umugore. Umugore umubonye amubonamo umugabo ufite icyizere ndetse umugabo ufite ahazaza, umugabo wita ku bintu. Ibyo bigakurura amarangamutima yabo. Ibyo bigatuma iza ku mwanya wayo wa gatanu ku bintu bikurura cyane amarangamutima y'igitsina gore. Ku mwanya wacu wa gatandatu turibuze kuba twasangayo ishati y'umweru. Ishati y'umweru ni ishati nanone abagabo bakunda kuba bakambara bakayambara yonyine bakayambarana n'ipataro cyangwa se ni jeans bagiye ahantu runaka cyangwa se bitaba ibyo ngibyo bakayambarira imbere y'ikoti. Iyi ni imyenda cyane igaragaza ko umuntu yita ku bintu. No kuba ishati y'umweru umuntu yambara akenshi cyane abantu baba bamuzeho kugira isuku. Ni ishati igaragaza umuntu w'umu gentleman. Ishati yawe imeze neza iteye ipasi igaragara neza. Umugore uyibonye ahita guha attention. Ntavuga ngo byange bikundu n'umuntu wambaye iki kintu ntabwo asanzwe. Ibyo bigatuma yabasha ko yagukundira iyo shati n'uburyo ugaragara. Cyane ko buriya abagore bakururwa n'ibyo babona ndetse n'ibyo bumva. Ikiri ku mwanya wa karindwi kirasekeje ndetse kiratangaje cyane. Boxer abagabo bambara. Abagabo benshi cyane n'iyi minsi igezweho biyambarira amaboxer ndetse amaboxer agaragara neza nyine ameze neza. Buriya umugabo wambara boxer akura igitsina gore cyane kuruta umugabo wambara ikariso. Hari abantu bakomeye ku muco rwose banze kuba barekura iriya myenda y'imbere bakayizirikaho. Gusa nanone igitsina gore gikunda umugabo wambara boxer kuruta uko bakunda uriya mugabo wambara ikariso. Ku mwanya wacu wa munani turibuze kuba twasangayo inkweto. Inkweto bita safari. Ni inkweto zizamuye nk'uko zibonaho ngaho kuri screen. Ni inkweto ziba zimeze nk'aho zizamuyemo gato ariko ari inkweto zigaragara neza. Ni inkweto umusore uyambaye akenshi cyane abagaragara nk'umusore rwose uri gentleman. Izi akaba ari inkweto zikunda kuba zakambarwa nazo ugiye mu bintu bikomeye cyane ndetse uha agaciro cyane, tuvuge mu birori, mu bukwe cyangwa se ahandi hantu. Izi akaba ari inkweto zikurura cyane igitsina gore uburyo bumwe cyangwa se ubundi bitewe n'uburyo zimeze ndetse n'uburyo uzambaye abagaragara ndetse n'uburyo zihenze nazo ubwazo. Ntabwo ari inkweto zibasha kuba zakigonderwa n'ubonetse wese. Ni inkweto zigura agatubuto mu bintu abasore bashobora kuba bakambara bigakurura igitsina gore ndetse bakora. Ndetse umubavu witera nawe ushobora kuba wakurura ikitsina gore cyane. Abagabo benshi iki ntibakunda kuba bakitaho. Kenshi cyane kwitera umubavu biterwa n'umugore wamushyizeho stress amubwiye ngo itere no mubavu. Mbega kenshi cyane ntabwo abagabo babyitaho cyane, ariko kwitera umubavu biri mu bintu bikurura abagore ndetse n'igitsina gore. Cyane ko abagore bakunda umuhungu uhumura, bakunda umuhungu ufite impumuro itandukanye ku buryo nazajya yumva izajya ihita imwibutsa wawe dore wa muntu yahageze. Ibyo bigakura intention ye n'amarangamutima ye bigashiduka umukobwa yagukunze. Ngeze turi busanga ku mwanya wacu wa cumi ndetse ari nacyo cya nyuma turasangaho ikintu bita isaha. Abantu bakunda kuba bakambara isaha ni abantu bigaragara ko bita ku bintu ndetse isaha ni ikimenyetso cyiza cyerekana ko umuntu agendera ku gihe. Ni ikimenyetso cyerekana ko nta gihe na kimwe umuntu aba ashaka kuba yata, bivuze ko ibintu byose abikorera ku gihe, akaba ari nayo mpamvu aba afite iyo saha. Isaha nayo ni ikintu abagabo bambara gikurura cyane igitsina gore, cyane ko umuntu wambaye isaha aba ameze nk'ahatandukanye bari unique. Niba utambara isaha ukwiye kuba wabyiga ndetse ugatangira kubyitoza. Mu gihe wambaye imyenda myiza ntukabureho isaha. Isaha ni ikintu cyuzuza imyambarire yawe neza koko ndetse n'igitsina gore kikabikunda cyane.
Ya mwakoze kubana nanjye nge mwumvaga nari Oliver Regra n'igi gutegura nkana kugezaho. Iyi ni Haguma Fashion TV. Ya tubonane mu bindi.